Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Shima Imana, mutima wanjye we, shima Imana, uwatubatuye, shima Imana, uwera udahemuka. Oh, nari kure, nta byiringiro namba mfite, n'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana. Ah, yo, haleluya, haleluya. Ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso ye, ubu sinkigenda niganyira, ndi umwana w'Ihoraho. Haleluya, yankunze nakwiriye, arankunda bihambaye, uwo we, uwo we ntahinduka. Yesu ntahinduka, niyo mwaramutse. Yesu aragukunda, Yesu ari mu ruhande rwawe, ntacyo uzaba, nta kizakunyeganyeza, nta kinyeganyeza. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe muri aka kanya, Yesu ashimwe kuri uyu munsi, Yesu yubahwe, Yesu asingizwe. Yesu turagukunda, Yesu ni mwiza, Yesu ni inshuti yacu, Yesu araturwaniriye. Turashimira Imana yaduhaye Yesu Kirisito. Reka tuzamure amajwi yacu dushimire Yesu. Yesu turagushima, niwubahwe. Yesu ngushyize hejuru, nuhimbazwe. Yesu ndakwamamaje, urakomeye. Yesu urakwiriye, hareruya. Yesu uri mwiza, hareruya. Yesu urashoboye, hareruya. Yesu ibyiringiro byacu, hareruya. Yesu, Yesu twaraguhawe, waratwemeye, uradupfira, turagushima. Yesu mu mbabazi zawe biracyashoboka. Yesu bishimirwe, mu rukundo rwawe biracyemera. Yesu bishimirwe, mu neza yawe, hareruya, biracyashoboka. Turagushimiye. Wumve ko tutajya tuvuga ngo shimwa, himbazwa, niwubahwe, amamara, amamara Yesu, amamara Yesu. Hareruya, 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 hareruya. Reka dusome Abaefeso igice cya 1 umurongo wa 3, haravuga ngo: Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito, ariyo na Se ishimwe, kuko yaduhereye muri Kirisito imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Amen. Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito ishimwe, ariyo na Se ishimwe, hareruya, kuko yaduhereye muri Kirisito Yesu imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru. Yababa we, hareruya, shima Imana, dufite imigisha, hari imigisha. Agakiza ni muri Yesu Kirisito, hareruya. Ubugingo buhoraho ni muri Yesu Kirisito, yo hareruya. Guhindurwa abana b'Imana tubihererwa muri Yesu Kirisito. Gusenga dufite izina rya Yesu dusengeramo, tukavuga ngo mu izina rya Yesu Kirisito. Twabiherewe he? Muri Yesu Kirisito. Imigisha yacu yose iri muri Yesu Kirisito, iy'umwuka yo mu ijuru twayimanuriwe muri Yesu Kirisito. Bivuga ngo bidaciye muri Yesu Kirisito ntibikunda. Wabimenye, ntibikunda. Hashimwe Yesu. Reka dushimire Imana yamuduhaye. Senga, gira icyo ubwiye Imana, gira icyo ubwiye Yesu, gira icyo ubwiye Umwuka Wera w'Imana. Ariko turi gushima. Reka nkwibutse ngo iki cyumweru ni icyo gushima Imana. Ukwezi kugiye gushira, kuzashira kwa gatandatu. Shima Imana, iki ni icyumweru cya nyuma gisoza ukwezi kwa kabiri. Shima Yesu, mushyire hejuru. Imigisha yose urayifite, nanjye ndayifite, twarayihawe. He, ntawe n'uyitubura, nta n'umuntu uyituburanyaho, kubera ko bica muri Yesu Kirisito. Ndabaza, ufite Yesu Kirisito muri wowe? Uramukunda? Uramwizeye? Menya ngo rero niba ufite Yesu, imigisha yose urayifite. Mbega ubuntu! Ubuntu bw'iki gitondo buraryoshye. Amen. Mana, ndagushimiye, Mana yandemye. Shyirwa hejuru kuko wampaye Yesu. Shyirwa hejuru, Yesu, ushimwe, ushimwe, ushimwe. Mwuka Wera, ndagushimira wowe udusohozaho iyi migisha yose y'umwuka. Mu isi y'umwuka nimo bitangira, tukabibonesha amaso yacu. Byose tubihererwa muri wowe. Ndashimira ubu buntu, ko biciye muri Yesu Kirisito twababariwe, ko biciye muri narababariwe, ko biciye muri Yesu Kirisito dufite amahoro, ko biciye muri Kirisito Yesu ntagipfuye, ko biciye muri Kirisito Yesu nemewe na Data, biciye muri Kirisito Yesu mfite ibyo nifuza. Hareruya! Ndumvirwa, ndasenga ijuru, mu ijuru baranyumva. Hareruya! Biciye muri Yesu Kirisito nimo Data ndebera akavuga ngo uyu ni wa wundi wababariwe, uyu ni wa wundi wacunguwe, uyu ni wa wundi ikimenyetso cy'amaraso Yesu kindiho, ngo abafite icyo kimenyetso nta teka bazacirwaho. Ibyo byose mbikesha Yesu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo Mwana w'Intama, yemwe imbazi izina rye. Yesu, warakoze, warakoze kunyemera, warakoze kumfira, warakoze kumfata ukundi, warakoze kudukunda uko nyine, warakoze ku munsi mwiza uduhaye, warakoze ku bihe byiza, warakoze kukurama, warakoze kutubera umuvugizi, warakoze kutubera umucamanza w'ukuri, warakoze kuduhanaguraho sitati y'ibyaha, warakoze kuduhesha umugabane, warakoze, warakoze, warakoze kubwo kubabarirwa, warakoze Yesu, warakoze. Ndagushimiye, ndagushimiye umunsi nkurambitse mu biganza byawe. Wowe wawuduhaye, wakoze, ni wowe tubikesha. Ushimwe, uganze, utegeke, byose birakumvira mu izina rya Yesu. Buri migisha yanjye yose ingereho mu izina rya Yesu. Ibyo Yesu yagambiriye ku bugingo bwanjye, ku buzima bwanjye, bingereho byose uyu munsi mu izina rya Yesu. Uyu munsi nkufatanije n'ubu buntu, muri Yesu Kirisito biracyemera, muri Yesu Kirisito biracyashoboka, muri iryo zina birakunda, muri iryo zina, muri iryo zina ibyanjye bibohoke, amasezerano yanjye abohoke mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Yesu, ko ari wowe ungezaho ibyanjye byose, ko mbihabwa mu izina ryawe ryera Yesu, ko mbohoka, ko nkira, ko mba amahoro, ko mba muzima, ko ngirirwa neza nawe mu isi y'ibifatika nkakubona, mu isi y'umwuka nkakubona, mu rugendo rw'agakiza nkakubona, mu rugendo rw'ubuzima nkakubona. Hareruya, hareruya! Shimwa Yesu, icyubahiro n'ikuzo bikugarukire none n'iteka ryose. Amen, amen.